Yes, kanizere ko mumeze neza nizere kandi ko mushima Imana. Natwe nuko turakomeye turashima Imana. Wero utameze neza ku mpamvu zitandukanye z'ubuzima turimo bwa buri munsi. Ihangane ukabyara wihangane n'ubuzima. Niko isi idutwara. Kuri screen zacu tugiye kuganira na Adrien. Niwe dufite niwe tugiye kuganira. Reka tumuhe ikaze musanzwe mumenyereye kuri Baraka TV. Namasaro tumuhaye ikaze nanone Adrien tukwa ikaze murakoze cyane Albert umeze neza ndashima Yesu urashima Imana cyane pe Imana ishimwe cyane nawe nange nje murashima Imana abantu ariko di byuvuze nibyo Bibiliya niko ivuga iravuga ngo dore dushima Imana ibyo bidukwiriye muri Kristo Yesu yego rero urumva tegeko ry'Imana wararyubahirije nange nsuhuje abantu bo kuri Baraka TV ndabakunda uko bakunda ijambo ry'Imana bakunda ukuri buriya njye umuntu wese ukunda ukuri ndamukunda ariko umuntu wese ugira ibinyoma ndamurwanya ariko nkamurwanya mu buryo bwiza kubera ko twese twari babi twari abanyabyaha ariko Uwiteka natwe agenda tugirira impuhwe kandi twezwa n'amaraso ya Kristo yego Adereka dutangira kino kiganiro turasenga mu kandi kanya dusoje ikiganiro Oye dasenga mbere maso yose agitwikira Ndiye kuba nka abantu bakora ibiganiro ngo ntago nzasenga Oya uzi ko igitabo gitangirira igice cya mbere umurongo wa mbere vanga mbere na mbere Imana None None se njye mvuze ko mbere na mbere ari iki Ndi ni Imana tugomba gusenga None none natugiye gusenga ni hira bibaye Imana cyangwa ni wabuzi ko arase yabayumbe no muco w'abayuda gusenga nitegeko nabwo gusenga ari ibintu tubwirizwa n'ubuzima gusenga rero kandi mvuze ngo kino kiganira amaso yase gitwikire ugushaka isengesho renze ryumwe ryose kugira ngo urimarike n'uburyo bwa ubwo gusenga isengesho rirenze gutwikirwa n'amaraso ya Kristo urashaka arimarike oya nanjye ndabyizeye ariko menye ko abantu bakurikiranye iri torero ryawe ringana gutya rifite 40 n'ibisago harimo abana harimo n'abakuru iryo rero usenze ni ry'abakuru n'abana rero bakuru bakwiye gufunga guhabwa amata y'umwuka yoroshye cyane ariko uko ariko wabigennye it's okay reka mbyubahe nandi kibazo kibirimo njye nyorwa n'umwuka nta kibazo njye ni umwana w'ubugingo Imana ishimwe ubwo udakoreshwa nawe akaba akuyobora njye ni umwana w'ubugingo wari uzi ko gukoreshwa n'umwuka no kuyoborwa n'umwuka bitandukanye se cyane umuntu akoreshwa n'umwuka gute umwuka ashobora kunkoresha ngakora ibyaha nkana cyane rwose umwuka ashobora kuba nkoresha ni imyuka yagukoresha ukora ibyaha umwuka iyo nkoresha urukundo ahubwo umwuka yagukoresha ukora ibyaha ugakora icyiza nyamara utari umwana w'Imana harabyo nangira nimvuze ahubwo wowe wahise kumva ibyo ushaka gutekereza nimvuze twunganiranye nimvuze ngo umwuka wera iyo nkoresha atanyobora urukumva umwuka wera iyo nkoresha atanyobora yego ushobora gukorera mu ibyaha yego urukumva ariko iyo anyobora ntabwo nkora ibyaha mfite n'umwuka wera nta kibazo ahubwo njye ni uko wari wumvise numvise nabi Albert Mende umunyabyaha avuze ko numvise nabi ariko ndaje umva nabi ni icyaha sawa reka dukomeze umva nabi ni icyaha da Imana yaraguhaye amatwi yo kumva kandi wumva neza ukumva nabi urumva atari icyaha twese ntabwo tuzumva ibintu kimwe ahubwo iyo uvuga gutyo kutemera ibintu kimwe yego rero dutangira nyamara nuko biraza kugenda neza oya ntabwo byabara kugenda neza rero na nishimiye ko tuganira nk'usanzwe n'ubundi nk'uko abantu basanzwe badukurikirana tuganira buri munsi n'ubundi nanjye ndabishimye kandi nkunda abantu bo kuri Baraka kandi buriya nakubeshye turakundana ndagukunda urabeza ariko byapana n'ibintu byo kuri YouTube ubusanzwe turi n'inshuti ariko nkunda abantu bakunda ijambo ry'Imana bakunda ukuri abantu rero ba Kristo bawe bakunda ijambo ry'Imana na harya ngo nabawe se hoya ni nama Imana yaguhaye kuburi imbere ujye uzigerageza uzihe ibintu bizima nubwo bitoroshye oya ubihabwa ikibuga cyaricuritse ibipfuye nibyo bakunda nzajya mpa abantu ibintu bakunda Osugona uzagu muba nimba bipfuye uzabibaha gute ugo zaburi kubica rero none ko kandi ibyo nabonye bakunda
Ewa ni ngorane. Imana batabare kabisa. Ariko se nibyo koko buri ya Ruberi binavuze muzabyandika muri comment mutwe. Abantu none se usoje bireba twakoze ikiganiro cy'ijambo ry'Imana. Ntuje bireba se? Ndabizi. None se abantu bakoze ikiganiro bamwe ari imbwa abandi ari imisega. Ntabwo ujye ubona ikintu kirebwa. Ariko ngatangazwa n'umuntu ujya muri commentaire. Ngarika ngaba abantu ngo birwa bakora bino bintu uje ngo bagiye batanga ijambo ry'Imana. Wowe ugiye kureba ibintu bipfuye habaho ijambo ry'Imana riri. Nimba udashaka kureba ibintu bipfuye, wijye wiyikandikana message. Yego. Abantu bavuga ibintu bipfuye bamaze kubamenya wire ibintu byabo. Baba babaye babagezaga. Oya, ntagara bababara. Barabikunda ahubwo babikunda batabizi. Ntago ari ukubikunda. Oya, babikunda batabizi. Ahubwo nuko ari byo muba. Gutese. Mubaye nibyiza. Oya, oya. Babikunda. Oya, urukubeshya hano haramacano. Ndigubeshya. Hano haramacano akora ivuga butumwa. Ndigubeshya gute. Aha. Hano haramacano akora ivuga butumwa. Aha. Ntabwo ariyo nyambona na views nyinshi. Impamvu utazibona na views nyinshi. Nuko n'abajya mu ijoro ari bake. Nuko rero. Biriya rero yikandika ageze ahantu hari ibintu bibi. Yikandika nabi kuko yageze ahashaka. Ageze ahashaka. Kuko ubundi hari utahashaka. Na nubwo wanamenya ibikwakorerwa. Utabana na Satani ntiwamenya imigirire ye. Ariko iyo umubana umenya imikorere ye ukavuga ngo toka Satani tokaza uratokesha Satani kandi wamaze kugira ibintu. Abantu baje bakurikiranya ibi bintu bibi na buryo twabigenza tukabaha ibyiza kandi bakihana. Kandi twamaze kubona hamwe hari ibyiza batajya. Urugero. Urugero. Urugero n'uzo kubana ntarakenye. Urugero narakeni naze rukumva bimeze naze umuntu avuga ikintu kibi wagenejejwe n'icya rube kashatwe kamaze ikiganiro wagenejejwe n'iki narakenye kabisa kubera ngo utakiba amatiko warakeri aho ngiye kuyagarukamo ndaje ndaje nk'inyuma aya noya noya garuka amazimani gakureba ndaje imana Imana iragara. Ahubwo Imana igutera inkunga mu buryo bwayo. Bake beza bagukurikira. Ndabona bitinze rero nacitse intege. Oya bake beza bagukurikira. Ubagirire umugisha. Bake beza bagukurikira ubagirire umugisha. Naho nuko aramatiko kuko ariyo bantu bashaka ahubwo Imana bake beza bagukurikira. Imana yabikora ukabagiraho umugisha. Na viyose ukazibagirwa no gutwika ukabyibagirwa Imana yabishatse yabikora ahubwo Imana igwa abakozi b'Imana bayikorera mu ibanga mu gihe itari yabishaka se kujyanishwe n'inzara nyine mu gihe itari yabishaka urihangana aye ngo wizeye ko ibyabwe n'umwami Imana ko bizasohora icyo nzi cyo nage kwifuriza ibibi n'ibyiza none rero avuga ati nzajya mbacangiramo uzajya bacangiramo bakubita imbanza nzajya mbacangiramo buri wese yirobanga buri wese akira abantu nini ubwo ugiye kuzajya barobera ifu barobera imisundwe n'inyogaruzi buri wese arya ibyo ashaka ya baba none nze ko gutegereza ko mbona bitinze uragira ngo mbigeze na Adrien ariko Imana ikumvire n'abantu bagukurikiranye bagukunda bagutera inkunga ntujye mu matiko ndabizi vuga butumwa nukuri pe sa magambo si n'igipindi ivuga butumwa ndabizi neza ko Satani arirwanya mfite amakuru avuga ko Satani yahagurukije abakozi ba Satani kuri social medias kugira ngo abantu bange ubutumwa bwiza icyo cyo ni ikintu mfite amakuru yozuye adafite igice adafite ikibanza ariko namugana usigaye mfite amakuru Vita makuru avuga ko Satani yahagurukije abantu bi abanzi ba Satani abakozi biwe pardon abakozi ba Satani abanzi b'umusaraba kugira ngo abangishe abantu Imana abantu bazinuka Imana abandi bazinuka ubutumwa bwiza bwa Yesu n'abantu bagerageza gukorera Imana tugerageza kubwiriza ijambo ry'Imana merutse gusenga Imana imamakuru ariko nasengeye n'umurwayi daimoni zimuvugiramo ubwazo maze kumenya ayo makuru zivuga uburyo kuri YouTube abakozi ba Satani aribo benshi ngo bakorera Satani ngo buriya ngiye abantu bari guterana amagambo ngo bo barishima
barishima bagakora umusiri none ngiye abantu babirebye ayo ukitondire iyi abantu barebye ngibyo bintu ngo ikozimu bo ngo bakora imisi mikuru ubundi bakishima ubundi ubundi bagahembuka noneho ngo noneho rero ngo twebwe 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 tugerageza gucyana no gutesha tukavuga ijambo ry'Imana ngo twebwe baratwanga none ngo banaduteje ngicyangiro umve ngo baduteza ngo no kugira ngo ntibatorebe ibintu bizima ngo niyo baturebye ngo badushakira devu kuko ingenzi njye muri kiganiro kumva nk'umuntu yavuze ngicyo kijwi cyawe none ngo jye bacyanywe ibyuma kandi nakubeshye pe genda sindi kwisobanura ariko sinananyweye inzoga inzoga nanywe ni kwakunda abana babasomye kera kwakunda badusomyaga n'icyo nshaka kukubwira dayimoni zivugiramo abo bantu ariko bitandukanye n'iyerekwa iyerekwa ryo ryaje mbere iyerekwa ryo ryaje mbere rivuga ko kuri YouTube Satani yahagurukije aba agenti be cyane kugira ngo arwanye ijambo ry'Imana uretse n'ibyo kandi hari na YouTube zigiye kuzafungwa hari YouTube zigiye kuzafungwa atari uko zikora ibishegu oya abantu muvuga ko bakora iyobokamana zizajya zifungwa kubera ibintu ubone barazifunze kubera ko Satani ari gutera inkunga abakozi be cyane ariko abakozi b'Imana tumeze nk'aho duhishwe none se reka turakwikiriwe reka nkubwire impamvu noneho buretse utarambwira ibyo bintu ubwo manzi ngatangeho credit ngatangeho umucyo noneho icyo nshaka kukubwira gucika intege kwawe nakumva n'abantu badukurikiranye Imana ibafashe ijye ibasura murebe ibintu bizima ariko ntimunabirebe gusa ni gute abakozi ba Satani bakora kompanyi bagakurikira mu ryo gushyigikirana banabatera inkunga cyane hari umuntu umwerutse kunganiriza w'inshuti yanjye hari umwambaro nari nambaye arambwira ati ariko ati hari ibintu nkeneye ati numva Imana yandura kuri wowe ati ko kanaka n'abandi ibintu ibi bigenda gutya kandi birirwa mu gukuntu wowe kuki bitagenda ukuntu ndamubwira ni ikibazo si Imana Satani ari gusapotinga aba agenti be cyane kugira ngo abantu bazinukwe Imana n'abakozi b'Imana Satani yabateje ubukene abateza inzara abandi basiga icyangiro abandi basiga kumva ko nibatavuga ukuri Imana itazababeshaho noneho rero bahindura umuvuno ikindi gikomeye hari abantu baje babwiriza iby'agakiza ka Kristo none ubu ngubu barabihinduye ubutumwa barabudeviye bajya orusije y'ikimana bamagariye nabo bari gukora nyine iby'abandi bakora bari gutikura kugira ngo barebe ko ubuzima bwendereya bakabona amaviewers ubundi akabatunga noneho igikomeye kirimo aba bantu bo barabasapotinga ariko umukozi w'Imana nubwirije ijambo kugira ngo abone umuntu ukubwira ngo reka ngushyigikire abagurira mu modoka abandi bakabagurira amazu abandi bakabagurira imipango abandi bakabagurira imyenda bakagira ariko umukozi w'Imana kugira ngo abone umuntu ubanga reka nguheshe umugisha reka da rimwe na rimwe ubusanga yabanje abavuga butumwa bamwe baragiye Satani abinjirira abateza intege nkeya na niyo mpamvu ubona abantu rimwe na rimwe mu kigihe bashyizeho amatarifu bashyira amatarifu batenda guha iminota 30 yanjye kandi iminota 30 yanjye uranyishyura amadolari 500,000 uranyumva neza Satani agenda abinjirira gutyo kugira ngo abanamure iyo abonye none ari kuza gutya asigara avuga ati we ninge ngezwe none ndasengera umuntu ambaye $2,000 by'idolari ariko abakozi b'Imana banyabo ntibabashyigikira naye amacano azayita ya gospel nubwo amwe namwe agenda akuramo amakosa uzarebe itera imbere ya gospel uretse izimaze igihe kinini yego urukumva itera imbere ya gospel nubwo nazoze kirimo itera imbere ya gospel ni ba bandi biyita ko bafasha baba amafaranga bakayarya ariko ntago yahura n'umuntu ngo agire ikintu amuha cyakora abatekinikira mu gufasha abantu agahita ajyana bya bintu bamuhaye kandi nabiriya bintu Imana nkwibutse ko gatoya aba bantu ntabwo Imana izabahemba aba bantu mujye gufasha abantu mukagenda mufasha agafuka k'umuceri kuri kamera mwereka isi muri gukorerwa muri kuruhuwa kavuna ntabwo Imana izabahemba yesi abikuye he muri bibiliya ubona bikuye Imana nabimbwiye ko nabiriya bivuga
ukuboko kw'iburyo ni gutanga ukw'imoso ni kuzabimenya ni gute cyo kunsunza niyo mufuka w'umuceri YouTube yose kabimenya ko umwanzu muri bibiliya ko hamwe abantu bagiye batanga bakabitwandikira ntago tubisoma bibiliya se bibiliya ni itangaza makuru none kandi bibiliya ni ijambo ry'Imana bibiliya imvu ko ntivuga ibyanditswe byera byahumetswe n'Imana iri ni ijambo ry'Imana Imana yabitwandikiye none se kuki twabimenye kandi kongera katubuza ko nidutanga nituzabigaragaza ko twabimenye uko byanditswe twabimenye kuko twagiye mu rugo rwanjye mukazana gafuka k'umuceri n'akabuni kama karitiro eshatu z'amavuta ubundi ni karito y'amata mukavanga ibitangaza byabaye ngo kwa runaka nk'Imana yakoze ibitangaza umuvuka w'umuceri kuba Imana yawuma ni ibitangaza indaya nago zirya umuceri uhenze kurenza abakozi b'Imana ni ibitangaza ko Imana yamye inzu ni ibitangaza ko Imana yaguye imodokari kuki dukabye za sirene zigira etage kuki dukabye wose umurimo w'Imana umurimo w'Imana nuko Kristo yaduhaye yatanze umwana Yesu yitanze kugira ngo tubone ubugingo kandi tukazabona ubugingo naho makuba n'ibyago turabisangiye yego adiriye jo ni twari turi kuganira rero turavuga tuti reba ibyago n'akaga kazagwira no bihugu byacu kubwo umurimo w'Imana wangiritse kandi wangirijwe n'abawukora yego tugira ikiganiro ngira ngo twatanze ubutumwa bw'abafandimwe b'Abarundi yego bamwe bagiye muri commentaire bati igihugu cy'Uburundi giye mwagihoreje mu kanwa ati muzashirwa ryari muzahaga ryari yesi nanazi ntibumva ko ari ubutumwa bahita bajyana muri diplomasi eh bavuze ko ari leta yego eh izi ngorane rero tugifite turi kiri kubwo ubutumwa katwirebere muri bibiliya nabahe bantu bagiye bakora ibintu bibi bakazanira kaga ibihugu byabo mbo ndabivuga mu buryo bwinshi butandukanye ariko ntangu umucyo kuri icyo kintu kuko nange byarabaye kuri shene bavuga ngo nunungi bareruye hari nabamamagara yego bakambwira ngo ni FPR yantumye abande nk'inkotanye zandumye Imba nawuri na FPR yego ndu munyarwanda kazi nako ndu munyarwanda sore madamu wanje ni umunyarwanda kazi mfite abana b'abanyarwanda kazi ndetse n'abana b'abanyarwanda iBurundi sindageramo yego nakubeshye nkubwije ukuri irondura imiti mirabizi nana najya banga Imana ngo abuko ibitangaza ngo bagiye hanze nago nge ndarenga kure nagiye ni Kigali yego no mu narazi mu gihugu cy'u Rwanda yewe no mu Buganda sindajya icyakora nigeze njya gusenga Kongo rimwe ahantu hitwa muri Rujyo yego uranyumva neza noneho abantu barambwira ngo ngo kuki ngo manura ngakaga ngo kandi ngo bakakabona ngo Burundi ngo bakakabona ngo ngizo nambara mvuga ngo ni FPR yandumye ariko siko kuri mamya ko nta n'umuyobozi abunzi nabi midugudu nabandi bantu basanzwe nta muntu urambwira ngo ngwa emisiyo nguze ngo guhanura ngo Burundi kwibi bintu mbo rero impamvu Imana izasura Burundi byenda nkure abantu mu gihirahiro nibatiza ngo bihane mu Burundi harimo amacakubiri harimo kudahuza harimo guhangana kandi guhangana ntabwo kuri muri rubanda yego kurimo hejuru kandi nibashaka kwemerana ubwo kubu n'ubu ntabwo buri kwemerana mwiyereko ibintu rero bazakora uretse guteza abarundi akaga n'amakuba nta kindi nicyo yego Abarundi inama Imana yabagiriye nuko bagira urukundo kandi bagira urukundo cyane buriya Abarundi n'abanyarwanda ntago bakunda kimwe icyo cyo nake kubwira Abarundi barakunda pe bagira urukundo bagira urukundo pe icyo cyo nyibaziho pe umurundi wakijijwe ntagameze nk'umunyarwanda wakijijwe kandi agakiza ni kamo igitangaza twebwe tujya arije no amwica twebwe abanyarwanda
abantu benshi dutunze harimo incakura zihishe mu murimo w'Imana ariko umunyarwanda ukijijwe bya nyabyo akijijwe neza nk'uko umurundi wa nyawe akijijwe ariko tubajije kumuza ndengo tukaje generalizinga nk'abarundi bafite impano ikomeye cyane barizera mu mpano bagira Imana yabahaye barizera cyane rero nibabikoresha neza Imana izabarengera sibyo naho nakubeshye sibyo ibintu Imana yavuze ku Burundi byizabikora nibateyeze nibateyeza ngo basenge babane n'Imana izabikora yewe si ku Burundi gusa nubwo bigiye kuba message kandi cyari ikiganiro si ku Burundi gusa no mu Rwanda nitutihana tugakomeza kwigira ukukundo Imana nababwiye ko Imana izahagurutsa abakozi batandukanye Imana igakoresha igasura umuntu ku giti mu rugo rwe buri wese ikamusura ukizansura si kizagusura ruba nabwiye abantu ngo mumenyere guhanura intambara ngo kabaye ndabahakanire ibyo nabonye si byo ahubwo nabonye Imana igende ihagurutsa gahondesha buri muntu wese ikamusura ku giti kandi ku buryo na muntu bimenye nabonye agashyururu agashyururu kazamuka byu mu buryo umuntu atamenye rero iyo umuntu avuze nk'inkotanyi zantumye ndatuza kubera ko na Yesu umwana w'intama bavuze ko ari bahare Yesu bavuga ko ari dayimoni ari dayimoni rigenda Bibiliya nsubiza icyo warumbajije umugabo bita Akani Akandi yenze kubyashingaho yanga kumva yego Abayisiraheli bagiye ku rugamba baratsindwa ngo Yosuwa abaza Uwiteka ati ko watubwiye ngo turagirishya turagira guhirwa niki gitumye duteza aka kaga n'aya makuba Imana iramubwira ngo mwenze kubyashinganywe namara muranyimura mumaze kunyimura ndarakara maze kurakara ndahaguruka none nicyo cyatumye mbateza abanzi banyu ndabahana Imana yagurutsa Sawuli yamuhagurukije nk'umuntu ugiye guhorera Israheli ageremo hagati ajya osije yica Imana imushakaho n'icyo yamushakiraga bituma Abayisiraheli bahura n'akaga Abayisiraheli bajya mu makuba yewe si ibyo gusa isandugu y'Uwiteka yanyazwe mu buryo bw'Abafilisitiya biturutse ku mwuka w'uko bari bimuye Imana umugabo bita Datani Biramu na Kora bavuze ko aribo bahanuzi na bari abahanuzi ngo bibe igitutsi ku murimo w'Imana Imana irabarimbura n'abana babo n'abafasha babo nabo bararimbuka si igitangaza k'Imana iteka Imana iduhaye gukorera Imana Imana yori yansaba abakozi b'Imana mu gihugu cyanyu ibigira ngo bagisengere ubundi bakora umurimo w'Imana iyo rero bagiye orusije bahamagara ibyago kubera ko mu bintu Imana igituma ibikanguza Imana ituma ikoresha abantu bayegera ikoresha intambara ikoresha imiraba ikoresha imiyaga ikoresha ibyago abantu bagasubiranamo abandi cyangwa ikabahana mu mahanga ihanga rigatera irindi nibyo bintu Imana igikoresha ihana abantu rimwe na rimwe bituruka ku kintu bita gutandukira no kwibagirwa Imana niyo turebye hano muri Rwanda turimo ubusanga nkanjye umbajije ukambaza ngo ari politike n'idini igihagaze neza niki nakubwira ko igihagaze neza ari politike ngiye wadiriye kubera ko abanyamadini barivanze bamwe bigize abanyepolitike atari abanyepolitike abandi bigira abapasitoro ari abakomediye
abandi bigira bigisha bijambo ry'Imana bakwiye kwiga ku gice umuntu tukana ibitutsi by'inyandagazi bya bindi twajyaga tuvuga ngo nirishize iby'isoni umuntu ukamwumva ngo ni revera ukamwumva ngo ni bishop ukamwumva ngo ni apotre ukamwumva ngo ni pastor afite inshingano za pastoral ukamwumva afite inshingano za evangelisation ukamwumva ngo ni umuvuga butumaje ukamwumva ngo ni profete ngo ni umuhanuzi ukibaza iyi mana ni ryangombe ryabaringa ni nyabingi burya nyabingi ngo nimba mwari umugore simbizanga ukibaza ni uwiteka imana yamuhamagaye tugasanga nabindi none iyo satani akoresheje abantu mukika nk'icyo ngicyo akabakoresha muri rangaje nk'iyo none already nko mu buryo twebwe social medias iri gukurikirwa n'uburyo biri kujya public nimba umugabo bita nimba urubuga rwitwa muki rwari twita rwitwa nimba twita bakora space bavuga ku bakozi b'Imana yego bakavuga ati runaka yabuze ngo akinyuma undede yabuze ngo umubenure uranyumva neza ibishize iby'isoni ibintu by'umwanda umukozi w'Imana dakwiye guto ubundi hari ibintu kizwa ukazibukira ukazinuka umutima wawe ku buryo utakibitekereza iyo rero bigaruye nibikwereka ko wahinduye idini uhindura umwambaro ariko ntiwigeze uhinduka sometimes tukabigendera muri langage ya mataito ariko iyo turebye muri karite ntiturebe kuri kantite twebwe duhagarara kuri kantite ya mataito ariko iyo turebye kuri karite y'umukozi w'Imana dusanga yaratakaye akeneye gusengerwa ugasanga yuzuye nk'abadayimoni nk'ibihumbi bitanu byitikiri kabisa kuko ibitutsi by'abasamba nyine byo tukane ibitutsi by'abayese nibyo tukane ibitutsi by'abantu babeshya nibyo tukane can you imagine kwibaza uyu muntu yamenye Yesu yarakijijwe Yesu y'umwuka wera tugasanga nitikiri ahubwo ni butuku waje kutwinjira makatwisha uko butuku yumvaga ibyo mu nzu y'Imana akumba nibyo mwisi tuvita abantu rero bari mukera gati kandi nibikunda satani akunda niba umukorera umufokasingeho nimba ukorera Imana uyifokasingeho ntabwo satani akunda abantu bakeza birabanguna n'uwakeza abami babiri nimba udakorera Yesu ukorera satani nimba utamamaza inkuru nziza wamamaza inkuru nziza wamamaza inkuru mbi ya satani none rukumva umuntu ngo ni umukozi w'Imana rero ibyo bintu biteza kaga mu gihugu biteza kaga mu bene gihugu kuko bizinura abantu Imana iyo abantu bose uzabirebe i Sodoma ni Gomora urebe i Ninive Imana ituma yona kuburira b'i Ninive ngo yanze kugenda bitewe na bivu bari bafitanye ngo ariko kubwo itegeko ry'Imana ajyayo ngo ageze i Ninive ngo umwami ngo yigira gute ngo yambara ibigunira yamara kwambara ibigunira ngasaba Imana imbabazi Imana irigarura iteke abavuga butumwa n'abahanuzi babaga bari mu gihugu Imana igihugu cyagiraga umweru igihugu cyagiraga ishya none ubutinganyi nimba bweze mu bantu ubusambanyi bweze mu bantu turebye aka kanya tuvugane ubu tuvugane hari ibintu bibiri urebye ukajya mu nkiko hari ibya bibiri divorce gufata ku ngufu ni ibyo bya tukareba mu buryo bw'abakozi b'Imana mwiki gihugu cy'u Rwanda reka amaboko ari bundi nabindi bintu bivugwa ku bakozi b'Imana ni ubusambanyi ubwe skoroka byabaye biki ubusambanyi nibwo bugezweho kandi mu makuru nge mfite nahawe n'Imana nta karaba tutarayibona abapasitoro bari gusambana hariya umugore w'umugore ari gusambana n'umugore mugenzi we nta karaba none uri ukibaza umurimo Kristo yakoze mu muntu ni uwe
umurimo Kristo yakoze muri we nuwe tugasanga icyakora kuko umuntu wese ubite inzu wagiraga inzu agira icyo bita itongo umuntu rero harije mu mubona ari mu matongo yo mu mwuka mukagira ngo ari mu mwuka kuko ahoze inzu hose hatabura itongo ukagira ngo ni umunyamwuka kumba tuye mu matongo yo mu mwuka ukamwita umukozi w'Imana kubera ko afite iki afite imiringa y'inshingano za gishumba cyangwa n'ibyo yakoraga ariko tugasanga si umukozi w'Imana kuko umukozi w'Imana agira ibimuranga wamagaye n'Imana agira ibimuranga rero icyo nshaka kukubwira nta kindi kiba uretse guteza igihugu akaga akaga baduhamagarira umubabaro hari n'abantu bajya bavuga ngo ntago ngo umukiranutsi ngo ajye arimburanwa n'umunyabyaha yes good ndabyemera niko kuri koko ariko se mwari muzi ko utakunyaza gukerereza utakunyaza aragukerereza yega inzara ntiyakurya warya rimwe ariko atari cyo Imana yaragambiriye kurya gatatu nicyo nakubwira ndagusubije ariko abakozi b'Imana iyo batokisha umurimo w'Imana bateza igihugu akaga njombajije ngo uzarebe kuri space na kwezi kwashira batavuza umukozi w'Imana iki gusambana umwuka w'amafaranga ni wamagara ubusambanyi uranyumva YouTube na kindi kivugwa n'ubusambanyi ibiriho hano nunewe biteye iseseme biteye umwanda nimba wabajyana hehe mama nimba wabajyana mu ngando menye n'uwabafura mu ruzi batafurwa ngo bikunde ngo bake kibaza ibi bintu turabifata mu yelangaje turabitwara mu buhe buryo tugasanga ni ishyano tugasanga ni ishyano ni ikibazo gikomeye rero nago bikomeye ahubwo uretse no gukomera birakomeye cyane birakomeye cyane hari abantu babirebera muri langage ntoya abantu bakabyoroshye ariko ibi bintu uzarebe ibi bintu bizadusigira imvune nuwo n'ibi bintu bitadusigiye imvune uzamenye ko Imana atari yo yaturemye kereka nitwigarura tukasubira ku isoko intambara y'amadini imaze guteza abantu iseseme intambara y'abakozi b'Imana imaze kuburusa ku buryo abantu bataryamo uziko n'abantu batacyuzura umwuka wera haravaho Mutesi na Claude akajyaho pa Claude na mama Charlene akavaho gutyo akajyaho Claude na Rayira none hari nabo nabonye biyisimbwa jiste twajyaga tuvuga ngo ugututse n'umuntu ugututse utamututse bitwaye iki umuntu akwisimbwa wawe ubaye imbwa mu gihe uri yose ikiri mu muntu nicyo kimusohokamo ibyo ari byuzuye Yesu nibyo yatwujuje nimba bavuga ahubwo nabo bakabyiyemeza uko simbiza ubwo se zaba arizo abantu bafite abagore bafite n'abana kuko nimbwa twigarukire rero sibyo turacyakomeje tugere no ku butumwa sigaye mbona buri koroza bugateza n'ibibazo mu bantu yego anuno ari nabantu babavuze ngo ngabahanuzi ngo ribu ngigibagurukira ba kuri ko timwe ndabyumva ndanabyemera ariko ubundi nta n'iryo mukozi w'Imana atigeze arwanya nta na kimwe atese izi nyigisho ntaze dufata kandi kubona ka video kagenda gacacara ku mbuga nkoranyambaga haratu video tubiri nabonye ataba nabo mu bitabo bavuga butumwa abaye hamwe mu msengero nabanye mbara ka video ka mbere mudamu ari kugenda kubita ikibuno ati kibuno cyanjye kiri gucumuza abantu bafate ni umuvuga butumwa izo nyigisho z'ibibuno abandi muri komantere ati ni ikigurano kuko amaze kwiha abantu ko afite ikibuno kandi kandi bavuga ko ari ikigurano ubundi reka nkubwire hari ibintu muvuga ngo abantu babavuze mukansetsa iyo wigize dodo bigenda bite baragusoroma
wakigira ikofi akagushyira mu ipa barakugendana barakugendana n'icyo undi nawe ati ngewe ke abanyarwanda baravuze ngo yicuyizane nyabarongo hari intambara abantu twihamagarira tuta imana itabamo nk'intambara ziri kuri YouTube kakanya nizo abantu bihamagariye nta mana zirimo nimba harimo ngenekereje harimo inyungu za Satani inyungu za Satani nizo nyinshi kurenza iz'Imana hari n'abantu bavuga ngo Imana yaravuze ngo yanika abantu suka Imana yanika abantu birirwa bavuga ngo nimbwe nimbwakaza abandi ngo nimbwirume abandi bavuga ngo nimbwa ngo bagiye ngo mwise nimba ari ngo mwisenzanya niki ngo nimwiki ngo mwise ngo ni mwigobe suka Imana yanika abantu barebe nimba batari yanitse kuko hari intambara abantu bihamagarira hari n'abantu bavuga ngo ndimugacira abantu rubanza mujye munagenzura abantu bavuga aba bantu ariko ubundi nkubaze Imana yemera ko umukozi w'Imana wa mu rugamba ariko umuntu avuga umwaka imyaka ibiri nta muntu uramucira akarurutega harya bura ntabwo ubukwiye kwitekerezaho tujye tureba nimba intambara tubamo ari Imana yazizanye kuko hari igihe tusanga turi victime turi ba victime b'ibibazo byacu nibyo dukora nibyo dutekereza ruba tugasanga niko twabyizaniye kuko uyu munsi nshiye inyuma madamu YouTube ikabimenye sinavuga ngo nibamvuga ngo singe wabyizaniye ahubwo uburyo nshobora gukadreya iyo situation nkayimanaginga nibyo byatsohoka bigaragaza ko nihanye cyangwa ko nihanye naho ubwo mpaye abantu icyo kuvuga reka bakuvuge rero nimba ari wowe ugezweho reka bakuvuge abandi nabo babavuze mu kindi gihe ihangane bakuvuge kandi wige muye impamvu yatumye umuntu avuka izatuma apfa izatuma banakuvuga ubwashize nakubwiye ngo abantu benshi ntabwo tububa turabati ngo urugero rw'imara zagiye kuririmba i Burundi bazihemba idayihatsu abantu bakomeye barayirya bayirimba baziburi icyo zivuga ziravuga ati reka dukore mu nganzo baravuga ati nimba utaravuzwe si ibicuma bagucaga ahubwo nibanga bakugiriye kugira ngo barebe ko wahindukira ukihana uranyumva neza kuba abantu benshi tutabavuga si uko tutazi ababibakora sometimes usanga abantu babatinya tinya ko umuvuga akaza akakuvuga kandi aha hantu turi hari umuntu uvuga nagira ikintu ahomba iyo uvuga umuntu ushobora kuvuga umuntu utahomba ni wowe uvunika araguhombya hari abantu baraha babyuka bakreya content babyuka bavuga ati turavuga kuri kanaka nta kintu wakora ngo ahombe ahubwo iyo umuvuze uba umuteye inkunga iyo umuvuze umuhaye content arakubwira ati wi imboga zibona abana ibiryo byizanye uranyumva neza nshuti yanjye ibiryo byizanye rero kumubwira ngo reka ibi ntabwo byakunda rero yaravuze ngo utunga ukunda ururimi azatungwa n'icyo rumuzanira nimba akunda gutungwa n'amagambo no gushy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 ush
notse kongera akavuga n'amasazi ntago wamubuze ntibikunda nasomye ijambo ramwe ntago wafunga umunwa wingamia ihonyora ingano yifunze n'ambaraga yabona mwibutse ko rero abantu baje angaba batahamagawe n'Imana bihamagaye hari nabahamagawe na Satani Satani aramaga ati mwebwe mugende muje kuri YouTube mwandagaza abakozi b'Imana bose abana ati mwe mugende muje mwora mushyushya imihanda Satani abatera inkunga
nta kintu na kimwe tuzakora ngo bazime uretse kubwira abantu badukurikiranye ngo nibamenye abantu bakurikirana naho bo bazajya bakoreba udushya buri munsi tuzajya twiyongera nibuvuga ubu hagezweho Corode hagezweho n'abari abantu ngorahira hagezweho na Geste na Karusi na Ezegeli na Mama Charlene nibivaho uzumva ibindi bintu kandi uzibaze kuki ibintu bihora bivumburwa n'abantu bamwe Il faut faire attention. Kuki bizanwa n'umuntu umwe. Kuki bizanwa n'abantu bamwe. Ni igikishe nyuma y'ibyo bintu. Aho simbaraga ya Satani ishaka kugira ngo Satani abakoreshe abantu banga umurimo w'Imana. Si cyo kigishe nyuma kuko nicyo. Kuko si ukubaka barasenya. Uburyo umuntu acyaha Paulo Imana Paulo yabwiye Timothe n'abantu Timoteyo abakuru bahugure nk'abaso ababyeyi bahugure nk'abanyuko nugera ku basore bahugure nk'abashiki bawe bahugura n'urukundo none urahugura n'utukana utukana ugere ngo nguri ntuza nangeze ubwe ngo umukozi w'Imana uyu mwuka n'uw'Imana tugasanga ni babyawe ahubwo tugasanga benshi ni ibyarwa kubera ko uwabyawe na Kristo agira ikirango kimugaragaza uwo mwuka ngaho ndeka ntuze twatukikuganira ejo bundi mbona abantu bari kwandika ati ubutumwa mutanga ari kubaha ibyo mubaha mugata Yesu ngo numvaga babivuga ego nyira pasika yigishiriza Imana yampaye imodoka ego tubusinyigenda n'amaguru ati rwose tubunga ubu ninge rukuryoshya amafoto ninge usigaye uri marere ni wabakobwa bigusha abantu oze nibyakugusha abandi nabati ntagara ubutumwa buriye mujake munuke agara ubutumwa zira nyigisho mu gace k'inyigisho tukituzita gospel prosperity hari inyigisho bita gospel prosperity zishingiye gukundisha abandi na yego hari nizo twita inyigisho za morality ziriya ni morale rero ntabwo abantu abantu sicyo bakeneye ubu iki gihugu wagikangisha mu modokari animane kuyo abanyarwanda nayo bagejeje ni heze zabikora n'abadazifiti zaziduha subutumwa pe Imana yadutumye kugira ngo tubwire abantu misiyo ya Kristo Matayo 10:12 mugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza muhindure abantu kwa bigishwa banjye no kubwira abantu ko ari ugezwe kuba marene wabishimiye Imana mu mutima wawe hari amashimwe ari lokale iryo mu gace k'amashimwe ni amashimwe ari lokale amashimwe ari lokale ni ishimwe rishobora kuba expired mfite ubuhamya yena boze nkwano ndi nyarira simbi babwiye ibyo ni ibintu nshingiye nshaka gushingira nigisha iryo nishimwe nashima bitewe naho ndi nabo ndi kubibwira ibyo bibwirwa abantu bari munsi yanjye ariko si ibintu nakunda kuri YouTube ngo nye mbigira icyigisho buri munsi kubera ko ntago barantumira ntago barantumira ariko arege mu Rwanda tujye tugira amasengesho avuga ngo Rwanda shimwe Imana sibyo twageze n'amasengesho yo gusengera igihugu iryo nishimwe nashimwe imbere ya ministere kikubwira kariro kare nyine nsubiza nishimwe nashima imbere y'umuntu uri kuranguza amamodokari kandi igihugu gifite abantu bafite amafaranga iryo ryanjye nankubwiye narishima yanseka ariko mubwiye umumaro Kristo yangiriye mubwiye agaciro k'amaraso ya Kristo nkavuga uburyo yagera ku bakire bagaca bugufi
nkavuga uburyo yagera ku bantu bavuga ko bakakaye imana ikaborosha nkavuga uburyo yagera ku bami nkagera muri Nebukadnezar nkajya muri Dawidi nkajya muri Sauli nkagera kwa Salomo nkavuga uburyo icyubahiro cyagiye gituma abantu bagwa nkavuga uburyo abagore bajya batuma abantu bagwa batitwara neza batamenye umuryango nkavuga uburyo Salomo yavuze ngo byose ni ubusa niko kwirukanga nyuma y'umuyaga n'umuntu wize ahita avuga mu gifaransa avec le français akavuga atanduka kwere uyu muntu aranyigishije ndize numvise Yesu ambwiye abwira umuntu ngo marene uno ngo gukora ngo na bitase y'imodokari ya kabiri ibyo bishima ubwira abantu ngo nibakureho kamera uranyumva ukabibwira abantu bari mu iyo kanisa ikindi cya kabiri hano hantu hari abantu badukurikiranye bafite amafaranga babuze icyo bayamaze ariko nta mahoro bafite bakeneye Yesu wabaha amahoro nubwo bafite amafaranga bakaba bafite amazu bakaba bafite ibishoboka byose babuze amahoro hari abantu bafite amafaranga badafite umwana bava mu butunzi twakoreye buzatumarira iki bakeneye kubwirwa Yesu wababwira ngo Yesu yaguhura ubyaha atanaruguhaye azaguha ubugingo tunganya iby'ubugingo ahubwo ubwo butunzi bukoreshereza umurimo w'Imana ibyo nibyo abantu bakeneye ariko ubutumwa bwiza babukuye amenyo turi rwose n'ukuri ubutumwa bwiza babukuye amenyo hari ubutumwa bwa murare gusa kandi izo nyigisho ziri muri Afurika n'inanga mu Rwanda kuko muri Amerika ni wababwira ibyo bintu ibyo ntibihari kuko twazahaye tukababara cyane n'inyigisho turi kuzanirwa ni zimeze ahantu twavuye mu mibabaro ariko umumaro wa Kristo n'akamaro ka Kristo si cyo turi gukora noneho murankubita muraza kuvuga ati uyu mugabo irishya n'uryavuye ariko ukuri nubwo ari ukuri bajya bakuri guca mu jiriko ngo ntigushya kurashya cyo kudakora ariko kudakunguka ntabwo gukongoka ariko kurasa abanyakuri barabarwanya isi ntiremere amadini ntabemere noneho rero turebe iyi ntwaro satani ari gukoresha ku buryo usanga satani afite iterabwoba riteye ubwoba n'izo nyigisho yego ntugasanga umuntu niba atanze n'ubwo buhamya bw'imodoka ati umenye yuko ngo bamutanze ibitambo igitambo bagiye kugutanga yabiriya byo ni ukwangisha abantu abandi abatamba ibitambo ntibabivuga my dear tufite abantu batamba amabandi ibitambo batajya bavugwa batanazwe tureba buriya aba bantu biri kubona bashyushye inkuru ngo runaka ngo yasambanye abenshi buriya nibo basambanye babi abasambana ntibabivuga abanyabyaha babindyarya satani aba tekinike zo guhisha ibyaha byabo naho biriya byo kuvuga ngo babatanze ibitambo sinari mari simbizi ubonye kuno bavuze ngo papi nawe ngo nagiye gukurikiraho papi kereba ngo na dorokasi kubera simbizi nkako bagiye kwa minyoni ze sinzi icyo babishingiyeho ntabyo imana yambwiye ndasenga ndanerekwa ntabwo yigeze imbwira ko minyoni ajyana abandi kuzimu ntabyo n'ababivuga ubwo bafite icyo bashingiraho simbacira urubanza ariko nanababwira ngo bajye babisuzuma cyane ariko rero niyo mpamvu ribu reka tunibaza aka kantu niyo mpamvu abantu hanze muri kubateye reka twe ko butabaza ribu oya nahe birakenewe ariko se niba bavuze umuntu rimwe kabiri gatatu nkari gutamba abandi bitamba ukumva ariko buretse gato liburayize ndayize mana izakurinde gufungwa wangu nago na gufungwa nibibi akuguze ikintu ntago maze kutubwira ko ari ibintu twihamagarira none si ugiye ku Karwanda uwo umaze kuva karuka ahangaha umva icyo twavuga twababwira ahubwo abari kubikora bakihana nawe ribi kazajya ifata abajura ahubwo twe icyo nshaka kukubwira ntabwo njye wanyemeza ko
abantu bose Apotre Mignone ayoboye bazarimbuka kuko harimo abakirisitu abantu mwiyita abatagatifu ntimundakarire abenshi ni mwebwe mwabiciye bigacika ubu tuvugana muraza kuvuga ko navugiye abantu ariko ubu tuvugana itoronse ngira murarize si ADPR reka ndivuge none ndi mu bucaho byagaciye na igihe nasengeyemo twagiraga ibiseke bitatu igiseke cy'amaturo iki cya 10 icya gatatu urakize ntabyuze ni cyo gufasha abakene icy'abashimwe cyaje kubera tumaze kuba abavisionnaire tumaze kuba abadotcom uyu munsi wa none wowe ushyira mu kihe njyewe ni ibanga ryanjye utambajije se wowe se nawe ni ibanga ryawe nk'uko nashatse kubimenya ibyanjye nawe ni ibanga ryawe wanjye si ibanga reka nikomereze ibyo birakureba mbaza oya mbaza nkira nago mazi gushyira mu bakene aya munda ni ibanga ryanjye sawa uyu munsi wa none ubu tuvugana konjya mbona tubikoramo imigwi kuriya kiyo tugiye kuverisa oya sinjya mverisa musore kiyo baverisa kuri konti kandi ari bya 10 ari n'amaturo ko bijya muri konti kandi buri kintu cyose gifite umurimo wacyo abakora ibyandi bavugwa akenshi nubona abantu bavuga ibintu ujye ushungura nawe witekerezeho kandi byaba byiza umuntu agiye kuvuga ijambo akabanza agakaraga inshuro zirindwi kuko arebye ibintu byose tuvuga nibyo bizatuma dutera imbere cyangwa turimbuka simvugira Mignone njye sinanamuzi muzi bisanzwe kuko n'undi wese yamumenya ariko naransuhuza ntabwo turicarana ariko ndi umuvuga butumwa bwiza nawe ni umwana w'imana nanjye ndi umwana w'imana uranyumva neza ibyo abantu bavuga byose si ukuri kandi pe si ukuri singe ntanga kandi ndivuga ko ari umukozi w'imana sinange nyitanga imwemeza akakorera imana birashoboka cyangwa ntibishoboka biri muri entre parenthese ni yes or no noneho rero uranyumva nshuti yanjye iyo abantu bavuga uko ahubwo twabwira abantu bagakosora inyigisho zabo ariko se nanone nkibaza ko mbona abakozi b'imana nanjye nemera bajyayo ko nka gitwaza ajya kubwisori Mignone na Antoine ajya kubwirizayo cyane Aniseti ajyayo sigira inshuti ajyayo abose ko mbazi ko ari abanyamasengesho jizirunga ajyayo njye se ndajyayo ariko uretse gato nimba banajyayo nimba nabikora simbizi ariko icy'ingenzi ni uko tutayobotse abantu twayobotse Yesu aleluya aleluya rube ntabwo twayobotse abantu twayobotse Kristo icyo nzi cy'abariyo ntabwo bazarimbuka bose Imana ifitemo abakozi nuko nanjye ahundi harimo abazarimbuka benshi harimo n'abana b'Imana icyo rero bakita icyita rusange siko bavuga barande bavuge ba nyirinde ko batanga amasaha nabo bajyana nabo bajya bamuvuga ntabwo mbizi reka twikorere ibyacu twigendere abantu bo ntabwo bashobora ibyabo niyo mpamvu n'abandi ribo uzi ko buriya ugenzuye neza kuko wamaze kumenya ko umuntu akora ibyo wamusanga avuga ati mu nzozi nabonye Imana ntabwo iri kugira ute ntiri kwemeranya n'ibyo ukora hari n'aba ariko tubwire nabwo ibyo nabyo ndibabyemere ibyo byo nabyo ndabizi hari umuntu uhanisha akakubwira ati wamfashe
naha turi bajya baza mu cyumba cy'amasengesho hamwe n'ubusambanye bite akamakanira bikaba ngombwa ko Imana ibanze ikambe ibimenyetso akajya ngo ingo nari nibagiwe mwibagiwe ko watsuye ikariso hari abantu bakora ibya bikagera ku rwego imitima yawe bakahebwe none nabo ngabo rero bahura n'ibikanguzo yiwatsuye nyinshi ntiwibuka yiwatsuye nyinshi ntiwibuka ngaho nyumvire none motari waherutse kumbwira ati ngiye maze kurongora abagore barenga ijana atuzansengere n'ejo hari uwundi wabimbwiye arambwira ati ngiye mfite umudayimoni w'ubusambanyi abo narongoye barenze 100 ati sinyibibuka abantu bararushye twebwe turi kwa mu matiku ibi bintu bizazana Imana bizajya bituma biteza igihugu cyacu muraba ariko teke ariko abamotari nabo Imana yanjye we bafite amakuru nabo ntiboroshye nabo ntiboroshye nubwo bafite amakuru n'ababe nabo n'inyama be bakeneye agakiza nubwo nabo harimo abakozi b'Imana ahantu hose aba bantu ntabwo twabura abantu beza n'ubwo twabura abantu babi nicyo navuga yego izi nyigisho rero zitagize icyo zunguye abantu dukwiye kwigisha abantu inyigisho bita eschatologie inyigisho zijyanye no kugaruka kwa Yesu kuko umugeni wa Yesu ararimbishijwe abantu bareba bitegereza bari kubona ko turi mu minsi ya nyuma ntabwo turagera mu mperuka turi mu iyi ni minsi ya nyuma ntabwo turi hagera mu mperuka aka kantu nkabibutse ibyo mu mperuka byo bizabirenze bitubona niyo twatire kuvugaho rero yego nanjye kandi nari kureba ikiganiro abantu bari kuvuga ati njye ndi imbwa kandi ni ikibwa kinini uriya niyo nyine oya none se ibyo umuntu avuze wamuhakanira umuntu avuze ko ari imbwa wahakana ko atariyo kandi azi ububwa bwe ahubwo mugane mugisha niwe wambwira ati ubwo nawe turabeshye ibyo umuntu avuga nibyo bizatuma atsinda na nibyo bizatuma atsindwa byinjira no kubivuga ugira ngo ni amarangamutima ariko atansiyo akanwa kacu ntabwo kahamagariwe kuvuga imyanda buriya ibintu akenshi umuntu avuga 70% aba ari we wanyawe 78 70% reka dufate uko cyangwa 50/50 aba ari we wanyawe nimba umuntu avuga ko ari imbwa ko nyine mureka ariko si sinzi ko umuntu ari imbwa kindi bikorwa byavugaho ngo nibyo byamwitubuye nibyo byatuma avuga ngo ni imbwa cyangwa umugabo kuko ijanda yaravuze ngo umuntu suye umuntu arabanga nubona umwana bamwita umugabo ngo burya asuka abakuza afite ubwana ngo burya ni ibikorwa bye ngo nubona umuntu bamwita igisimba ntuzagire ngo ni imbwa koko cyangwa ngo ni ipusi cyangwa ni injangwe cyangwa ni intare reka da ni ibikorwa by'ubusimba by'ubunyamaswa akora nicyo rero nimba ibyo nawe ariko yabibonye ubwo niwe ubizi njye ntabyo nzi ntabyo nzi abandi batese aba bavugabutumwa dufite yaba mama ba Charlene ba Claude oya abavugabutumwa benshi dufite ni inzererezi njyana nanjye ndi umuvugabutumwa muraza kuvuga ati ubwo nawe uriyo ariko Imana ishimwe ko irondora imitima inzi nanjye niyizi ibyo umuntu yavuga byose sinzi impamvu dusubizanya n'abantu umuntu nimba ku isi mbwa utariyo kuki uzukamuka nimba ubwo nawe utariyo wimuka ariko nimba uje ukavuga ubwo nawe ntazagire kubeshya ubwo nawe hari ukuntu uba wikeka Claude aragira ati wowe wananiwe urugo rwose bya Claude wahise tukabireka kuko uramutinya harya ngewe se ntinya Yesu n'umuntu usenga ariko nawe ni umunyarwanda nkanjye ni n'umuntu w'Imana mu bantu Yesu yapfiriye igoro gutinya bihanga ndimo nawe arimo ngaho mbaze ati urugo rwarakunaniye ntabwo amere kumugira ku mugore wowe rwose wagushaka ajya kurarana igikandido wazetse tukazagikora ukwacyo ariko mbaze ngo ntabwo nkwije ati ntahuri bigaragara nyine ko ashaka kumwita umusambanyi hano bakaba bati ibyo birakwiye kuri kamera mwa bakozi b'Imana mwe yaba uwo nguwo wavuze yaba n'uwo uvuze
mukiranutsi urimo bose rero bari gutokora gatotsi kandi migogo iri mu maso yabo irenza gatotsi ahubwo bose bicare bige rekane kuvuga ngo bicare bige n'ibicare bitekereze barebe nimba intambara barwana ari Imana nimba atari intambara y'umubiri babirebe nama mbona kubwiye ngo abantu benshi barwana ishyaka ritari ishyaka ry'Imana erega ninda wa muntu we neza duhemuza inda twikoreye turi imbere nayo irakaze mwana wanjye niwe wambajije arambwira ati ibintu by'abadiaspora ko biba bikaze ndamubwira nari umuntu ntabwo Imana yamutungira mukuru atakoze amanyanga abantu twanze gutungwa n'Imana twicira izindi nzira ero koroda yashumba mama Chandene uko ni umupastor nanjye shumba ko nyende umwa ADPR ego na Chandene ni umwa ADPR ariko nawe ni umupastor nyine nikavuga nta mupastor uvuga amagambo adafuze tuje tuvugisha urazitekerezeho ne uwo nyine wowe wumvise inde wowe wumvise inde Chandene oya ntabwo mbizi Oh, miss Unindes. Crowd, and I got some menu. Are you? Okay, so what to say? Where's the teacher? Is who? In your job, just a crowd as the teacher is who? Nama Machine as the teacher is who? Crowd, the Namuto have the teacher, no. No, no, such as the cafeteria, Vera Pastor. Ebero sije nibisobanura eh duruka kuja mu bitarembera ora bisobanura ukiriye gupokamero yega ahumbara Ne va magara. Ni musenyeri. Ni nk'umuntu ubukwiriye kubawa. Nese jite umuntu ukwiriye kubawa aje imbere y'abantu akemerera karimbwa wabitewe n'iki? Buriya rero. Iyo umuntu yakwise zina. Aba yitegereje agatanga iryo zina riryo. Yego. Kandi ntabwo nkwiriye guhangana n'umuntu ahubwo ngomba kwemera ibyo yanyuze cyane ko ibyo akazi dukora kuri social media nuko kwitwarizira utabibindi babibirwa impaka bakabishyira kuri serikeyi ariko kariya ni akazi tuba turimo showbiz ntekereza ko nta rwango ruba rurimo mbere yo kuba arahira yarebye ko ndi mumbwe nye namusabye ko imbwa nini ari nshya imbwa nini yaba ari wowe ariko waba uri nini ariko utari nkuru imbwa buraka bw'agata muri mwe ni akahe ni nk'akahe zeki niwe mbwa no ariko none imbwa itabasha kuryana kuko si ikibwana ni ikibwana Aroje witondera akavuga gato. Kagira makari kandi nta naho katatwinjira. None zatiste. Eh. Ajeza mu rugo. Eh? Ajeza mu rugo. Ari ana koro dari mumbwa. Wewe wabyatse korode urabyita. Wewe ni ushoboye gusubizanya na. Ni ushoboye gusubizanya.
kuko buri ari ukuntu umuntu aza akamera nk'umuntu nyine ngo w'inyoza ariko by'ukuri iyi social media ushobora kuyitangira uri umwana ariko ukagenda uyikuriramo nanone uyu munsi wa none nta kintu yari irayira yanduka nigeze ndukwa ahubwo twakagombye kureba ngo kuki aba bamama batubeshya by'ukuri impamvu abantu babibona ko turi kwita nuko twese tupfa nk'abahurira ku nkuru n'isangiro ariko twese twatangiye turi abatumirwa ku macana amwe n'amwe yagiye agira uruhare mu kutuzamura bikarangira dukoze n'ubundi amacana uri kumva rero tuba dufite aho duhurira bitandukanye no kuba umuntu yavuga ngo ngo turi nuza ngo turi mu gatego turwanya abantu noneho muri kwame kumera nk'aho duhuza bimera n'aho duhuza n'ibiganiro n'ubundi ese jise ubungubu none yesa imana ivuze wajya mu ijoro najya mu ijoro kuko ijoro imana yararimbiye ko nzaryamo ariya ngo mu ijoro barakwishimira yumva imana ikomeze rwose kwambika imbaraga mu ijoro bakwishimire kubera yuko ijoro ritandukanye n'ibyo twibwira bitandukanye n'ibyo twibwira n'ibyo abantu batekereza ijoro ni ikindi kintu bibaye ngombwa ko ijoro hari uko umuntu azaryamo bitewe n'imyemerere ikihanuka kareshya utibakorera yewe urakoze cyane ari imana ikurinde nanjye kumva ko wemera kurimbwa nyine yitangana byeri akarimbwa adriese ngatwisa ngariyo kandi abyemeye no kugira ngo nyine bakomeze batwika imihanda abantu nabo babirangariyemo badafite imitekerereze iri kure ariko ntabwo ari imbwa na Claude simbwa na Karose simbwa na Ezekiel simbwa bafite aho bafite intege nkeya n'amakosa ariko ububwa ni ikindi kintu ntabwo ari za bafite abana batunze bafite n'abagore batunze ntabwo ari byo nyine nawe ni ukurengera uredi ni ukurengera nabo nyine bisubireho bamenye umugambi w'imana n'icyo imana yabahamagariye ntabwo imana yabahamagariye amatiku no kurwanya none nawe narimbivuze urangije uraseka ariko biba biteye agahinda biba bibabaje imana idutabare rero urakoze cyane nsenga dusoze uri mwiza yesu urakoze ko waduhaye ikiganiro cyiza kandi kivuga ubutumwa bwiza shyigikira umuntu wese yungukire muri iki kiganiro umwuka wera w'imana abane natwe ukize imfubyi ndetse n'abapfakazi n'abarwayi kandi umuntu wese wumva iki kiganiro kimugirire umumaro mu izina rya yesu amen amen ushobora gutanga nimero yawe abashobora gukina nimero yanjye ni 0787 172744 0787 172744 bakurikire n'inyigisho nshisha ku Musaruzi TV ndabakunda kandi Imana ibahaze ibyiza murakoze.